mushinga wanjye witwa Uwacu naje gusanga mu bwoko bwacu urubyiruko rwacu ndetse n'abana batoya twarataye umuco abandi twari bagiye ururimi mpitamo gushiraho ndavuga nindamuka ntsinde kamba rya Miss Mulenge nzashiraho ibiganiro ngirirwa amahirwe ndaritsindira so nkaba natangiye kubikora mweje bundi ndi kugenda mu muhanda mura n'umwana mutoya itambwira ngo ngo ni gute Miss agenda n'amaguru kuri njyewe ikintu cya mbere nkeneye n'abantu kubera ko umushinga wanjye ujyanye n'abantu cyane cyane abakuru ndetse n'abatoya rero inkunga bampa cyane nibo muraho amahoro y'Imana akomeza abane namwe abadukurikiye mwese aho muherereye amazina yanjye ni niyongere ishimwe Theodorah nkaba ndi Miss Mulenge East Africa 2022 mbere na mbere mfasha umwanya wo gushimira abantu bose bagize uruhare mu gikorwa cya Miss Mulenge abagiteguye Papa Legend na Dodos Imani bahu umugisha abandi bose bagize icyo bakora mu nkunga z'amasengesho mu nkunga z'amafaranga ndetse na ubwabo nk'abantu bakoraga protocol nabo ndabashimiye cyane ikindi ndashimira abakobwa bose bitabiriye Miss Mulenge East Africa ni intwari kubera ko cyari igikorwa cya mbere rero kugira ngo bakivuge bahite baza ni ikintu gikomeye cyane nubwo abantu wenda bavuga ati bari abakobwa bashiruka isoni ariko byatumye twitinyura nk'abakobwa b'abanyamurenge so ahantu bari naho Imana ibaho umugisha kandi ikomeze ibagure ingingo nyamukuru yo kuba turi hano no kugira ngo tubamurikire ko twatangiye gukora umushinga wanjye Uwacu nkaba naratekeje kuwutangira mu karere gafite urubyiruko rwinshi ndagenzura nsanga ari Kasarani ndabitegura bikaba biri kuri uwa gatandatu hazaba ari tariki 9 z'ukwa kane hazaba harimo abakozi b'Imana batandukanye harimo Reverence Muzima umuririmbyi Umuco Adonis umuririmbyi Mandela Nikindela team Kanyamukwengo n'amakorali atandukanye tukaba twifuza kubatumira kugira ngo muzaze muhabe cyane cyane urubyiruko rw'ubwoko bwacu kugira ngo muzaze mubone ibisubizo by'ibibazo muhora mwibaza ya conference yitwa kwimenya ushobora kuba wibaza ati se nge ndinde cyangwa ndakakubaza urinde bikakunyobera ariko uzaze ubone ibisubizo bikwiye ku bantu bankurikiye hari abumvisha umushinga wanjye hari n'abatarawumvishe nkeneye kubibutsa umushinga wanjye witwa Uwacu naje gusanga mu bwoko bwacu urubyiruko rwacu ndetse n'abana batoya twarataye umuco abandi twari bagiye ururimi mpitamo gushiraho ndavuga nindamuka ntsinde kamba rya Miss Mulenge nzashiraho ibiganiro ngirirwa amahirwe ndaritsindira so nkaba natangiye kubikora navuze ko nzajya nshiraho ibiganiro hagati y'abantu bakuze ndetse n'abana batoya n'urubyiruko rurimo kugira ngo abantu bakuze batwigishe umuco ururimi n'ibindi bitandukanye by'iwacu kugira ngo dukure tubizi nubwo twakuze tutabizi ariko bashobora kuturamira ubu ngubu kugira ngo tuzasubira iwacu hari ikintu dufite ya mvuga ko nzashyira ahantu ha culture center ahantu tuzajya tugenda nk'urubyiruko rw'abanyamurenge tukerekana impano zacu tukerekana icyo dushoboye buri wese akerekana icyo ashoboye down tukazajya dushyiraho ibitaramo hagati y'abantu yabo bantu mu ma groups tukishyuza kugira ngo n'urubyiruko rwacu rukomeze rutere imbere murakoze mbere ya mbere reka nshimire abantu bose bari kutureba kuba bafashe umwanya wabo kugira baturebe ikindi mbasuhuze mwese abanyamurenge abadukurikiranye kandi nk'uko yabivuze twashaka kubibutsa ko afite conference y'urubyiruko mwese muzitabire topic izaba yitwa kwimenya aho abana b'urubyiruko bazigishwa hazatumiwe abantu batandukanye bazatwigisha ku bintu bitandukanye umuco wacu wa kinyamurenge so ntituzabure tuzabyitabire nk'urubyiruko tuze tubashe kwimenya tugire byinshi tumenya mu muco wacu ibyo tutazi nibyo ngibyo so tuzitabire twese tariki 9 zayo ni tempo Kasarani yego reka dushimire abamisi bacu aho bamaze kutugezaho umushinga wabo ndetse no kumurika ku mugaragaro nubwo bizaba officially bizaba kuwa gatandatu
cyabaza se ni posho mu karere ka Kasarani ariko nanone natwe nk'abanyamakuru bateraniye muri kino gikorwa cyo kumuri ku mushinga wanyu turi benshi hano inyuma turagira ngo tuze gutangira twibwira natwe abadukurikiranye hanyuma tuze kugira ibibazo tuza kubabaza murakoze jewe nitwa Rutebuka Justin nkorera kinyamakuru cha IITV1 and Radio Muhire Didier Notable The Voice Entertainment Michael Iranzi M&J TV Show Meto Steve Witonze Jean Tega Conte Vent Radio Murakoze ngira ngo tuze kubona akanya gatoya kukugira ibibazo tubabaza ariko wenda nje wowe mpereye kuri Miss aho umaze kutugezaho umushinga wawe uko ugiye kushira mu bikorwa ese uteganya kuzakora mu buhe buryo kugira wenda hari uzakomeza ubuno bushobozi kuko ni ibintu bisaba ubushobozi guteranya abantu ni ibintu bisaba ubushobozi utekereza ko ubushobozi bwawe buzava hehe mu kugira ngo umbashe kugera ku ntego wihaye Okay cyambere nabonye igihembo so nzahera kuri bya bihembo mu gihe ntarabona ubushobozi cyangwa se ntarabona abantu bantera inkunga ariko ndizera ko bazaboneka ariko aho nzahera ni kuri bya bihembo byanjye nabonye twanze gusoza Miss Mulenge East Africa ikibazo cyane kiragenda gutya watubwiye ko cyangwa nkuko bigaragara nawe ntango wakuri iwacu Mulenge ariko uzabwiye kutwigisha kwimenya ese wowe ugiye kubitwigisha waba ufitehe ubuhe bumenyi cyangwa hari abantu bari kugufasha kugira ngo uzabone ibyo twigisha kuri uwo munsi murakoze cyane murakoze nanjye ntago navuki iwacu ariko niyo mpamvu navuze ko hazabaho ibiganiro hagati y'abantu bakuze n'abatoya kandi nanjye ndi mu bato so hari abantu bakuze bazatwigisha ntago ari nge nanjye nzaba nagiye kwiga nk'abandi bose murakoze hanyuma nge nitwa Peter kuri Metos TV umushinga ufite ni mwiza cyane rwose kushira mu bikorwa birasaba ingamba nyinshi cyane cyane ku rubyiruko rw'abakobwa bakiri batoye nizihe ingamba se ufite ikihe cyizere ko abantu bazakwitaba cyane cyane mu bakobwa kubera ko ari ushaka kwigisha umuco mu byukuri nkuko nabivuze ubundi mu bwoko bwacu rubyiruka benshi nta nubwo bajya bemera ko ari abanyamurenge kubera ko bibatera ipfunwe ariko nashatse kubicisha mu buryo bw'ikanisa mu bwoko bwacu cyane cyane bakunda ikanisa nubwo bataba ari abakristo baba bari mu rusengero kenshi bakunda abaririmbyi niyo mpamvu nahise kubishyiramo mu ikanisa ngatumira n'abaririmbyi kugira ngo bazaze bakurikiye babandi noneho bahabwe ubumenyi bwo kwimenya Murakoze cyane ni Michael kuva kuri MJ TV show waruvuze ku rubyiruko uvuga no ku ikanisa nuko twabonye ikorwa cyo kwa gatandatu kizabera mu ikanisa ariko ikibazo mbaza ni dufite urubyiruko rutagera mu ikanisa atari uko wenda reka tureka bakora ku cyumweru cyangwa indi minsi ntibabona umwanya wo kujya gusenga kuri abo batajya ku mu rusengero kandi nabo bakeneye kumenya umuco no kwiga iby'iwacu urateganya kubafasha gute Okay hano ha culture center navuze tuzashyiramo ibintu sinzi ko nabyita inzu ndangamurage yani ko bajya bahita nk'urugero ubwoko bwacu inka cyane cyane inka ifite agaciro mu bwoko bwacu nk'urugero tugashakisha ubushakashatsi tukavuga se inka yavuye he kugira ngo ubwoko bwacu buyikunde cyane cyangwa se buhe agaciro ibyo bintu tuzajya tubimanika muri iyo nzu ya culture center kugira ngo nababandi bakeneye kubimenya batajya bagera mu rusengero baze bari biharebere Yes ni Muhire Didier Notable kuva kuri The Voice Entertainment ndagira ngo ngushimire fast ko wahamagaje press conference ikibazo cyanjye kiragira kiti nyuma yuko ubonye amafaranga runaka cyangwa se arazwe hagati aho ngaho niyo ugiye gutangizanya cyangwa se ufite abandi batera nkunga tayari bamaze kukunga bamaze gutera ingabo mu bitugu aya niya yandi bampaye niyo nzaheraho kugira ngo nzabona abatera nkunga kubera ko ntago bari guhita batangira kuntera inkunga batazi ko n'umushinga wanjye nzawushyira mu bikorwa so nkeneye mbanze mbikore ku giti cyanjye nibanshigikira bazantera inkunga
Nanone ni Rutebuka Justin nifuzaga kubaza Miss Gisonga cawe cya mbere mwicaranye hano ese ni gute muteganya gufatikanya na Miss wegukanye ikambajya Miss Mulenge 2022 Murakoze ukuntu duteganya gufatikanya nawe abizi yateguye igikorwa mba ndi ku ruhande rwe ngomba kubimufashamo n'inshingano zanjye so kuba yaratekeje gukora iki gikorwa cyo gukoresha conference ku rubyiruko na topic yo kwimenya kwimenya ni ikintu cyiza kuko abenshi muri twe nago tujye twishimira kuvuga ko turi abanyamurenge ugasanga akenshi na kenshi tuba dufite ipfunwe nago dutega ishema no kuba abanyamurenge so kuba yaratekeje gukora iki kintu ni ikintu cyiza cyane kandi twese twaramusupportinze atari no kuvuga ngo ngiye gisonga cyo twese abamisi bose twaramusupportinze twumva ko ari ikintu cyiza kandi twese dutegereje umunsi wa gatandatu kugira ngo azabashe kugera ku ntego ze none se isobanuye iki kuvuga ngo mufatikanye cyane ese wowe umushinga wawe wari ufite warawuhagaritse kugira ngo ubashe gufatikanya na Miss Mulenge wegukanye ikamba cyabuze se hari uburyo n'ubundi mukomeza mu gukora murakoze nange umushinga wanjye wari kwigisha urubyiruko actually kwigisha the youth tukakoresha ama seminars tukabigisha abari bo kandi tukaba nyine to prohibit early marriages kandi byose ni ukubakoresha seminars conference urumva ko byenda no kumera nk'umushinga wiwe so kuba yara ibyo nabyo yakoze nabyo bigiye kumera nk'umushinga wanjye kwigisha urubyiruko bagenzi bacu kwimenya muri ubwo buryo rero bazabasha kuhabwa ubumenyi butandukanye kandi nange ibyo nari kuzakora ni seminars kwigisha urubyiruko ko birinda gushaka kwakira bato ibyo byose kandi ndabizi ko bizavugwamo nawe so ndumva ari ibyo ngibyo kuba yarakoze iki gikorwa ni DCM nyine twese twarafatikanyije ni Gakondo TV and Radio nifuza kubaza Miss Theodorah ese hari abatangiza imishinga ugasanga tuvuge wenda utangije kubera ko aribwo akigutora ese ni ke cizere gihari ko ibi ngibi uzakomeza kubikora kugeza wenda manda yawe irangiye ese uzakomeza cyangwa bizacikira hagati aya ntago nzarekera iyo nza kuba mfite kurekera nari guhera mu karere mbamo ariko nahereye mu karere nkabamo kubera ko nashatse guhera mu karere gafite abantu benshi bisobanuye ko ntanzajya nakombamo na kitengera hose nzagerayo sinzi icyizere nabaha nimba navuga gute ariko mfite kubikomeza rakoze ni mitos hanyuma iyo umuntu atorewe kuyobora ikintu runaka birasaba CV yubaka kubaka CV kandi CV yawe uyubakira mu kureba abantu baba misi bagiye batandukanye abanyakenya cyangwa hirya no hino ese kuva watorwa hari aba misi bagenzi bawe baba bagufasha kubaka CV kugira ngo ugire experience oya nta kubera ko icya mbere nabaye misi Mulenge ariko tutari mu gihugu cyacu kugira ngo mbe connected n'abandi ba miss ntago biba byoroshye kubera ko nta gihugu dufite ni nkaho bino bintu byacu bitamenyekanye cyane kubera ko turi mu gihugu cy'abandi ariko bitavuze ko ntareba ibyo bakora cyangwa se ibyo bavuga ngo mbigireho yego tukiri kuri icyo kibazo mugenzi wanjye yarakubajije hari miss wa Somalia wakwambitse ikamba officially sinzi impamvu uvuze ko nta connection mufitanye nawe okay turayifite ariko nta bindi bintu birenze tuvugana bijyanye n'umushinga wanjye nanone kandi nihe mpamvu udashaka connection kandi uvuze ko bigoye nubwo biri andehore umushinga wawe ariko kandi imibanire cyangwa se gukorana nabyo bizagufasha kugera ku ntego wihaye niki bisaba kugira ngo connection ibe hagati yawe n'abandi ba miss okay ntabwo mbizi ku ruhande rwanjye nabyifuza ariko ku ruhande rwabo ntabwo mbizi bitewe wenda nuko bamfata ntabwo mbizi igisabwa murakoze reka ngiye ngaruke ku gikorwa cyo kuwa gatandatu aho tubona harimo abatumirwa bagiye batandukanye agira abo by'umwihariko mbaze kuri aba bameze nk'ari aba main speakers niki mwagende kugira ngo mube ari abangaba mutumira turagira ngo abadukurikiye bamenye bazaza kumva abande kuki ari bo bazaza kumva mwagende kuki kugira ngo mutumire
ndabona Revera Semzi Mamos na Adonis Mucho nka main speakers. Murakoze. Revera we icyo twagendeyeho no kubera ari ibintu asanzwe akora. Asanzwe aganiriza urubyiruko kandi arabizi cyane. Nicyo twagendeyeho navuganye n'abantu benshi ndi kubabwira abantu babiri abari we abantu benshi bambwira kubera ko nge ntago nagira amahirwe yo kumwumva cyane ariko abandi baramwumvishe. Niyo mpamvu namuhisemo. Then Mucho iwe ni ukubera ko azi ibintu by'umuco nubwo nawe ari urubyiruko azi ibintu by'umuco afite n'indirimbo y'umuco niyo mpamvu namuhisemo kugira ngo wenda nawe hari icyo yadusangiza yego wenda dusana abavuye kuri icungi cyo gatoya ubushize twabonye ari convention y'urubyiruko nanone yabaye ubushize hanyuma tubonamo igisonga cha Miss Mulenge ariwe turi kumwe hano ese ni kimwifuza ko gihinduka twabonye ibintu byinshi mwifuza ko bihinduka mu muco wa Kinyamurenge wese wabidusubiriramo cyavuze se ukatwibutsa nibi kimwifuza cyane ko bihinduka mu ruziruko mu buryo bw'umuco okay nimvuga ndamvuze ibintu by'umushinga wanjye ariko nyine ibintu navuze ari byo bigomba guhinduka mu cacu cyambere ni ukuvuga ngo umwana w'umukobwa kandamizwe navuze ngo bigomba guhinduka umwana w'umukobwa agahabwa ijambo nk'uko umwana w'umuhungu ahabwa ijambo mu muco wacu bagahabwa amahirwe yo kwiga kugira babashe tubashe natwe kugira abagore bakomeye baba bayobozi so nibyo ngibyo navuze ngo bigomba guhinduka kugira ngo mwubake platform zanyu ntago ari ibintu byoroshye nubwo tayari mwamaze kugira amazina asa naremereye sinzi ingamba cyangwa se uburyo muri guteganya kugira ngo platform zanyu zubakwe hagati aho ngaho nkomereje kuri icyo ngicyo muraza kutubwira uburyo mugomba kubaka platform zanyu umuntu ashaka kubakoresha nka brand ambassador muri company zabo cyangwa se mukagirana amasezerano mu buryo bwo kumenyekanisha ibikorwa byiwe niki bisaba yaba ari kuri igisonga yaba ari misi niki bazo cabombe kamera kucyo muhera bajije byaterwa n'icyo ari cyo byaterwa n'icyo ari cyo kubera ko turabamisi b'ubwoko kandi mu bwoko bwacu hari ikintu urugero nko kwamamaza hari ibintu bimwe tutakwamamaza hari n'ibindi twakwamamaza so ntago twata amahirwe yacu dufite ubu ngubu turamutse tubonye ayo mahirwe yo kwamamariza kampani iyo ari yo yose cyangwa se ya nk'ibyo ariko byaterwa n'ibyo bamamaza kubera ko turi abanyamurenge kandi dufite umuco wacu yego nk'uko abivuze nanjye ndemeranya nawe byaterwa n'ikintu icyo ari cyo icyo gikorwa icyo ari cyo niba kiri decent enough twagikora ariko bibaye atari decent ari ibintu bidafite umuco bidafite gahunda bijagaraye ntabwo twabikora murakoze wenda iki kibazo ndagira nkibaze igisonga wari ukomoje ku cyo kuvuga ngo abana b'abakobwa guhabwa ijambo bahabwa amahirwe angana nk'ay'abahungu nze kugaruka ku muco wa Kinyamurenge umuco wa kera wa Kinyamurenge habagaho ikintu cy'uko abagore baba munsi y'abagabo cyangwa akaba ikintu kimeze nk'ubwuzuzanye ntihabe uburinganire none niteguye gute guhangana n'icyo kuko nuza kwigisha ibintu nk'ibyo hari abatazabyumva bazakomeza bavuge ngo hari urugo rw'umugore agomba kubaho hari n'urw'umugabo agomba kubaho mwe muzabihuza gute kugira ngo abantu babyumve ntibumve ko abagore bagiye kujejeje y'abagabo oya kuvuga ngo umugore ahabwe ijambo ntabwo bivuze yuko agiye kugira irank kurusha umugabo wiwe cyangwa se ngo bigaragare nabi mu bihugu byateye imbere usanga abana b'abakobwa nabo bahabwa ijambo ugasanga nk'ubu ngubu nko muri Kenya dufite abagavana wa Nairobi n'umugore Tanzania umuperezida n'umugore ariko twebwe mu bwoko bwacu tuba twumva ko umugore w'umunyamurenge no kuba umuyobozi mu bintu bisanzwe nko mu ikanisa ntabwo bikunze kubaho ugasanga abagore ntabwo bahabwa ijambo no mu bintu bito na bito ariko nyine njye navuze ko tugomba kwagura imyumvire yacu tukaba more developed wa mupapa bari batumiye muri grandeza yatwigishije natubwira ngo tugomba kubaho nk'abantu bafite intego tujya imbere ntitube nk'abantu dusubira inyuma mu muco wacu kumeza udukandamize so njye kintu nabonye impamvu mvuga ngo tugomba guha abana bakubwa ijambo hari ikintu cyitwa gender equality so umwana w'umukobwa nawe afite guhabwa ijambo nk'uko umwana w'umuhungu ahabwa ijambo bakagira amahirwe yo kwiga ntituvuge ngo umwana w'umukobwa bagomba gucikiza amasomo kugira abasaze bakomeze
nayo ni umuntu kandi agomba guhabwa ijambo. Ngiye nicyo nkomereza. Ikintu Deborah yari yavuze ntago ari ukuvuga ngo mu mirimo umugabo yakoraga n'iyo umugore hagira igihinduka. Oya, turacara abagore kubera ko mu muco wacu dufite ibyo tujya dukora n'abagabo bafite ibyabo. Ariko nk'urugero mu bwoko bwacu, sinzi uwo twabivuganye nimba ari Juste, ndi kumubwira mu bwoko bwacu kera wasangaga nimba papa wanjye adufite turi barindwi, abakobwa batandatu umuhungu umwe, afite inka 200, naramuka apfuye za nka 200 zose zizaba iz'umuhungu. Icyo ni kimwe. Ikindi ugasanga mu bwoko bwacu umukobwa nkanjye nimba ngejeje imyaka 20 usanga iwacu bahora bambwira ashakwa, ariko ugasanga umuhungu agejeje imyaka 30 akiri iwabo nta kintu bamubwira, ariko twebwe ugasanga barakubwira ati se ntago ubona ko mugenzi wawe mungana yashatswe kanaka runaka yarashatswe, wowe utegereje iki? Ibintu nk'ibyo nibyo dukeneye guhindura mu bwoko bwacu ku bakobwa, ntago twavuze ibijyanye n'imirimo. Murakoze cyane. Ngarutse ku gisonga, tuti waje gushyigikira misi mu mushinga wiwe, ariko nawe tutirengagije ko warufite umushinga wawe warufite gukora. Ese haba hari amahirwe yandi ufite yo kuziyamamaza mu mwaka uri kuza kugira ngo nawe umushinga wawe udacikiriza ahangaha cyangwa ugendere mu wa misi? Oya, kwiyamamaza bwo next year ntago ndi kubona ko byashoboka, ntago nabikora. Ako nyine umushinga wanjye ndi kuwukora. Mbere y'uko nkora wa mushinga navuze natekereje nje gufasha abagore bapfakazi n'abagore bafite abagabo bagiye ku rugamba bakaja gutabara Mulenge. So ndavuga ngo tuzabafasha mu buryo bw'ibyo kujya, tubaha ibyo kujya, amakawunga, imiceri, amasukari, amavuta. So umushinga niwo ndi gukora ku bungubu, ntago ndakora undi navuze wo gukoresha urubyiruko amaseminazi, kuko nabonye ko nawe umushinga afite ari gukora byose ni kimwe. Ntukwigisha urubyiruko kandi tukabakoresha amaseminazi tubigisha kwimenya kandi ni the same thing. So njye ndavuga reka mbe nkoze uwundi. Murakoze cyane. Nje ikibazo canje kiravuga ngo bavuga papa wanjye cyangwa papa wanje, kubera ko numvise urangije kuvuga ngo papa wanjye, aho ndavuga Miss Theodorah. Hanyuma naduhereze na image ya conference ubugiteye kugira ngo twumve dutera amatsiko na kaye gashaka zaba karimo kugira ngo abantu tuzitabire. Okay, reka musubize mu kubijyanye na papa wanjye biri no mu mushinga wanjye. I think nabivuze kanje navukiye mu Rwanda, nta kuntu navuga papa wanje kandi naravukiye mu Rwanda, so kandi tugiye kwiga nicyo nazani umushinga wanje, ntago nawuzaniye abandi nge nisize. Icyo ni cya mbere. Cya kabiri, ukuntu conference imeze, ya amasaha izatangira ni saa 7 kugeza saa 11. Navuze ko harimo abakozi b'Imana batandukanye, harimo Rivera Sezima, harimo Mucho Adonis Mandela ni Kindela team Kanyamukwengo, hari n'ababakunda bifuza kubabona live batari ababona. So niyo mpamvu nashyizemo abantu nk'abo ngabo bazwi kugira ngo abantu bazaze babakurikiye. Kugeza kuri uyu munsi ndabizi ko challenge ntago zabura. Nize challenge mwagiye muhura nazo nyuma yuko wegukanye ikamba na n'igisonga, nyuma yuko abaye igisonga cyawe, ndabizi ko challenge ni nyinshi cyane. Nizihe muri guhangana nazo kuri ubu ngubu? Ntabwo zabura. Wenda nko muri karitsiye ubusanzwe uri umuntu usanzwe nyine usohoka kuko wiyambariye ugenda aho ushaka, ariko kubera rino kamba cyangwa se kubera rino zina usanga nyine hari imbogamizi. Wenda ugasanga uhuye n'umuntu akakubwira uko wambaye guturi mise cyangwa se ukunguku uzi ujyana paper bag ku muhanda, kandi mu by'ukuri kuba mise ntago bita bigahagarika ubuzima. Twabaye ba mise turarya, ntabwo twajya tutahashye. Ya, ni nk'izo. Murakoze. Change abuze ni the same thing. Nanjye mbona ariyo ngiyo kubera nyine nko kugenda mu muhanda ugasanga abantu nyine bari kumva nyine ukumva uri uncomfortable. Mwejo bundi ndi kugenda mu muhanda, mura n'umwana mutoya ahita ambwira ngo ni gute mise agenda n'amaguru kandi kugenda mu rugo muri karitsiye. So ibyo ngibyo, iryo zina nyine ryahinduye byinshi mu buzima bwacu. Bumva nyine ko tugomba kuba abantu bari hayi, ariko ni ibintu bisanzwe pe. Kugira ngo mu by'ukuri kugira ngo ibyo bintu feeling free, ni iki kigomba gukorwa?
dushaka batera nkunga abagura imodoka tubwire papa legend yohereze indege muza mugendamo biragenda gute mutubwire okay ntabwo twahita dusimbukira ku modoka nk'ibindi bihugu ariko ngiye ikintu numva nuko twabwira abantu ko bagomba kumenya ko turi babandi twahinduriwe izina gusa ariko turacyari babandi ya yego nanjye ndumva ari uko bigomba kumera turacyari babandi turi abantu basanzwe muri karitsiye so numbona nubone ko ndi miss cyangwa se ikindi kintu umve ko ndi the brand twa duturanye kandi niba ubwo bushobozi bwo kuvuga ngo ugendere mu modoka budahari tugenda n'amaguru babone ko ari ibintu bisanzwe nkuko byari bisanzwe nacyahindutse nanjye ndabaza miss n'igisonga ikibazo usanga hari cyane makuri ngiyewe umaze gutorwa ikintu mwungutse mwabivuze neza cyane ko abantu bose bavuke abenshi bavukiye hano mushasha nta muco nta rurimi birumvikana nibyo mwatsindiye birumvikana ko mwarimo mubyiga mwarabyigishijwe ariko nyine none mumaze kuba mwaratsinze ikintu mwungutse ijanye n'umuco cyangwa muri proudness nacho cyangwa icyo mwamenye ubu nyine wahura n'umuntu agahita umvika uyu n'umuco wa Kanyamurenge mwembi nta kintu turunguka ahubwo biri mu nzira kubera ko umushinga wacu nicyo ugiye kutwigisha nitumara kwiga tuzaba twungutse ariko kuri ubu nta kintu turunguka twamenye ku muco ni byinshi twanabimenye tukiri mu marushanwa kubera ko wasangaga bakubajije nk'ikibazo bakakubaza se inka y'isuri n'inka y'impogazi niki kubera ko byakunaniye wataha ukagira amatsiko yo kubimenya so twize byinshi ku muco murakoze ibyo twize ni byinshi cyane bitandukanye cyambere twize nko kubana mancage twagiye muri boot camp kubana n'abandi neza abantu tazi ukiadapta nyine ukamenyerana nabo ikindi twiga ku muco nka bira bibazo batubazaga ukagenda nyine ugakora research ugashakisha ubusobanuro ugasanga nyine nanubwo twabyibaga ibyo batubajije byose nanubu turacyabyuka so wakica n'ikintu nyine ugashaka ukuntu ugikosora ukabaza abantu bakuru so twungutse byinshi bitandukanye murakoze ikibazo ngira ngo mbaze wenda ndakibabaza mwembi cyane cyane Miss Theodorah wigeze kuvuga ko utarabona abaterankunga ariko wenda mu badukurikiye mu bari kureba kino kiganiro hari umuntu ushobora kumva ashaka kugira icyo afasha ikibazo nshaka kubaza yafashe niki nuwe ufasha ukeneye bwibanze umuntu wese wifuza kugufasha yagufasha hanyuma nize conditions kumuntu ushaka kugufasha yewe kuri njyewe ikintu cya mbere nkeneye n'abantu kubera ko umushinga wanjye ujyanye n'abantu cyane cyane abakuru ndetse n'abatoya rero inkunga bampa cyane nibo kugira ngo mbabone inkunga ya kabiri n'amafaranga kubera ko bino bintu ndi gukora n'amafaranga aho bikorerwa n'amafaranga harishyurwa bariya twatumiye ntago watumira umuntu ngaze gusatahe nta kintu muhaye wenda na tike so n'amafaranga conditions ndumva nukuri na mahoro wifuza wese gufasha nta kibazo murakoze ikibazo canje kiragenda kuri mwebwe ngiye kubariza rimwe mbere nitodora ngiye kubaza kwa gatandatu nkuko twabonye hari conference y'urubyiruko ese urumva yuta hari gihe waba ugomba gutekereza wenda positive na negative ese iyi conference wateguye nitagenda nkuko wabitekereje haba hari indi plan ufite y'ubundi buryo uzabikoramo nyuma naha ikindi kuri kugisonga aya wagiye muri miss wite wari ugiye kuba miss ese igihe utabaye miss w'igisonga nizihe rumasi cyangwa ni nk'aya magambo wumvishe ku bantu bitewe nuko wagiye witegeye kuba miss ntiwamurakoze okay ku kibazo cyanjye ubundi no mu marushanwa nk'iyo umuntu agiye ubugiye witeguye intsinzi cyangwa se gutsindwa rero kubera ko ari n'igikorwa cya mbere ngiye gukora niteguye byose wenda nshobora kuzabona abantu benshi nari mbiteguye cyangwa se nkabona bake ntari mbiteguye byose nzabyakira kubera ko nibyanjye nta wundi nabishyiraho so uko bizagenda kose nzabyakira ubutanze ashema imbaraga nyinshi wenda bizahinduka murakoze ngiye nkubaza ikibazo nari nkubajije ni gutya wagiye muri miss witeguye kuba miss ibyo ntango wagiye ubwiye kuba igisonga
ese igihe utabaye iminsi wabyakiriye gute cyangwa abantu bari bagushigikiye ugiye muri iminsi ni nk'ahaye magambo atari meza wakiriye nyuma yawo murakoze ubundi tujya muri rarushanwa twagiye twese dushaka kuba ba miss nago wagiye ufite intego yo kuvuga ngo ndaba kabiri cyangwa se wa gatatu twese twashakaga kuba ba miss kandi barakobwa bose bari bashoboye so kuba tutaratsindiye ikamba Theodorah yararitsinde kandi yarabikwiriye kuko buri muntu wese yarabi hariya twa twikwiriye twese niko navuga kandi nawe bitabera so kuba narabaye miss ngiyewe nacyo byantwaye kandi narabyishimiye umwanya nawo nyakabiri ako nyine igiye natsinzwe nabaye akabiri amarumazi numvisha abantu bavuga ngo nuko papa yari judge ngo nabuze ikamba kubera papa yari judge nibyo ngibyo reka tubashimire hanyuma dusoreze ikiganiro cacu hano dushimira abamisi bacu kuba mwemeye kuza mugatanga uno mushinga wanyu kumugaragaro ndetse tunararikira abantu bose bakurikiranye kino kiganiro tubararikira nanone ko kwa gatandatu hari kindi hari conference y'urubyiruko aho izaba yitabiriwe n'abantu benshi batandukanye baje kugira ngo baduhe ubwenge hanyuma kananone nshimire timu y'abanyamakuru twari dufatikanyije mwebwe mwese mwagize neza cyane abari ku buhanga bw'ibyuma amakamera yari menshi hano reka namwe tubashimire hanyuma dusoreze kiganiro cacu hano murakoze